Kirashize ibikenda mujena akihiringa wenda yizera ko bizana kunda. Yaciwe integefu na benshi muri life, itamusaba menshi n'agafemo kadafite kenshi. Kurira nibyo bituranga ngo bazumva tuvugije inanga. Kimano mufata ari nyinshi, kuziki nabyo bisaba ngahe? Mutubwire stage isaba iki? Kuva kera ntapata ubu stage sibwumbije. Mumva story yanjye ku myaka y'ibihe bigoye, nibwo bibarutse bitabagoye. Mubyeyi ahasiga ubuzima, peti wahondi imigera arakura. Gusa ubuzima bwo bwari bubi, nubwo yakuze ntahinduke mubi. Yakuze atabona ababyeyi, agahinda kenshi akagatura byeri. Ku myaka y'ipitse ubuseti, peti yasariye kushini imara amaso yahindura kala. Uwo bahuza imboni wese akarira, bati peti wo kwa runaka. Burya mu bihaha yeze ibimera, geze mu rugo akanja amababi. Bob Marley ahabwa ikaze mu mutwe, afata agapeni nikayacana, ariko phone yari buto abata mu vasi ya devo. Ku mihanda benga barakatira, yashakaga fica z'ubuntu kandi na ngagari igira iby'ubuntu. Ingagari yanyimye fica, gusa dura imbere ndabona future. Imvune nkura mu byo nkora zari kumenwa na meri ya dafa. Ishavu nkura mu muziki yari kumvwa na viyu utakiriho. Imvune nkura mu byo nkora zari kumenwa na meri ya dafa. Ishavu nkura mu muziki byari kumvwa na viyu utakiriho. Ishavu nkura mu muziki byari kumvwa na viyu utakiriho. Ibyo nsega ntacyo bivuze, kuba nkora nzihiringa nzanabicamo mbone bihita. Mama disi ahora ku mavi ngo nzabikore, simbatenguha imuhira njye nzabikora. Ibyo nsega ntacyo bivuze, kuba nkora nzihiringa nzanabicamo mbone bihita. Mama disi ahora ku mavi ngo nzabikore, simbatenguha imuhira njye nzabikora. Sinjya menya neza aho ngiye, gusa mpora nibuka aho navuye. Sinjya ngira n'umwe duhuza usibye ikaramu na pizza n'ikayi. N'uwo duhuje ku manywa, ijoro rijya gucya rima nkatira. Inshuti yanjye n'agakayi, intwari idasibayo n'ikibiriti n'amababi dukura ku kirwa. Ndavuga bamurikiwe n'umucyo, na wundi mvuga ni wa mubanyu mbanisha wundi atagera mu mwobo. Niyo nshuti ijya agahinda iyo nicaye medita mu kavumo. Niwe shumigira nizera umwe rukumbi njyamo za ku mutima. Akenshi banshinja gukaya umurameri, ibyo ntabwo ari ukuri. Magaze njye nyine mukuri, ikinyoma cyanyibye femo n'ishumi. Muhira bahora barira, mana afashe ibyo nkora bizasore. Mfite inshingano ngomba mu rugo ari na peti, sinabata gutyo. Mu gitondo nganiye umurima, ngafata isuka n'ipeni n'ikayi, agapipa nkuzuza amadara. Wenda nanjye rimwe nzabone biba, abatanzi bakanshinja imara kandi mu rugo mbagomba ubuzima. Peti mu gitondo nshaka ikayi, mu mutwe ibibazo nkenda gusara. Ibyo nsega ntacyo bivuze, kuba nkora nzihiringa nzanabicamo mbone bihita. Mama disi ahora ku mavi ngo nzabikore, simbatenguha imuhira njye nzabikora. Ibyo nsega ntacyo bivuze, kuba nkora nzihiringa nzanabicamo mbone bihita. Mama disi ahora ku mavi ngo nzabikore, simbatenguha imuhira njye nzabikora. L L A P A P. Ishavu nkura mu muziki byari kumvwa na viyu utakiriho.